Hello, hello, ndabasuhuje mudarimo kudukurikirana umunsi ku wundi. Rero nk'uko mubizi, mwiriwe mubibona, uno munsi hiriwe hari gushya kuri iyi mihanda, hatokombeye. Ngo Vestine yaje kuba atangaza amagambo akomeye ku rukuta rwe, ku bantu babasha kumukurikirana, avuga ko yahubutse, yihuse gushaka akiri mutoya. Niyo message yaje kuba yabasha yatanga, ariko abantu benshi biyagomeje kwibaza: ibi bintu nibyo? Ntabwo bishoboka, ahari ni prank. Abandi, Shakira we naje kubona ari kuvuga ngo Irene ni indirimbo nshyashya ari gutwikira bagiye gusohora, ahubwo nagire vuba ayisohore, kubera ko ibintu abantu bashakaga kumva, abantu bose bamucaga intege, bya bintu byose bagendaga bavuga nibyo yaje yakwandika. Abandi bakavuga nk'umuntu uzi ubwenge, azi n'amakuru y'imihanda, ntabwo biriya bintu yakabishyize hehe, yakabaye ari ubishyira hanze, bitewe n'ukuntu ino mihanda ihita yanja mu muntu, ntabwo yakabaye abishyira ku mihanda. Rero muri makeya, abantu benshi bari guhamya ko ari prank, ariko jye niboneye Vestine aha video yiwe arimo avuga ati: "Se igihe mwampereye ntimurambirwa?" Vestine aragira ati: "Igihe mwampereye ntimurambirwa? Nimugire mumpe agahenge basi, mumpe gutuza basi, ndangize uyu mwaka mutari kumvuga, basi muzamvuga umwaka utaha." Ni amagambo umwana w'umukobwa yabashe kuba yarivugiye mbere yaho, bivuga yuko wewe umuntu wabashije kuvuga ariya magambo ntabwo yagatungukije inkuru nk'iriya. N'iyo byaba byaramubayeho, yabikora mu buryo bw'ibanga, ntabwo yahita abibatangariza. Muri make rero, biriya bintu mu gushishoza kwanjye n'ibyo nagiye niyumvira, biriya bintu ntabwo ari ibya nyabyo, ntabwo ari ibya nyabyo pe. Ehe, hari izindi story za Miss wacu Miss Jolly, ngo baje kuba bamutera indobo, ngo Miss Jolly bamuteye indobo. Ariko njye nkibaza, muravuga ngo bamuteye indobo, yigeze aza ku mugaragaro abatangariza ko akundana n'uriya muviye? Aha nigenderaga, nari nanze gutambuka navuze. Duhurire muri comment utubwire uko ubyumva. Niba udukurikira, nimba uri umufana mu big up, wibuke gukora subscribe, share na comment. Mwari muri kumwe na Nyirangazari, mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane kandi dukeneye support zanyu. Mpora mbibabwira umunsi ku wundi, turakora kugira ngo turebe ko ari ayo twagira, tugerageza kwirwanirira, tugerageza kugenda duca kuri umwe wese wadufasha, ariko biracyagoranye. Wowe nimba ukurikiranye iyi videwo, wagenda ugakurikirana amavidewo yacu dukora y'amakomedi, ukaba wadushyigikira, turabashimiye. Mugire ibihe byiza, ndabakunda. Gufata akantu na Queen. Ah, izo ni ubugore. Twagiye. Queen. Nyine biryoshye ifoto ariko. Ariko biroroshye gutya.